Pastor, mbabarira. Ndakwinginze mbabarira. Kandi unsabire n'Imana imbabazi. Nakoze icyaha. Kandi icyaha gikomeye cyane. Babe, ni wowe. Why did you say? Uri hano? Ndahari, kandi uri kumbona. Aho sinayo. Ah, wait. Basa biteye kuri kundi mita nagucaka. Nago wari umwumbwenye. Ko wambaye gutyo. Gute nambaye. Please. Jibye ndiye mwenda. Nduhindura imyenda. Ibyo nari kopi z'imyenda nazanye hano. Naje gute? Please. Naje namba umwenda umwe n'ese imyenda ndajya gusura umuntu nge ndaye imyenda nyikoreye. Ndagusabye. Nkize. Ndagusabye. Va muri ibyo nge nari nkukumbuye. Naje hano nkukumbuye uri kwanga kunsubiza. Nge nayo. Ndakwinginze niba umuntu sibyo. Mbabarira nkuri imyenda. Semi nduri imyenda habaye iki? Sinambaye. Ntabwo nambaye. Please. Nibiki. Mbabarira n'umuntu. Nayindi myenda mfite. Naje nambaye gutya. Babe, why? Why what? Naje nambaye gutya. Mese nge naje kugusura nk'uko nsanzwe nza naje nambaye umwenda umwe. Ngese ari vari sinazanye na vari sinazanye. Babe, urabona wambaye? Ndambaye nyine. Shwa. Please, nishimiye kukubona cyane cyane. But atari kugaragara. Nakunyenye sisi byo z'amaso yawe se bigatura kumirana. Nyine ndabizi turako. Kandi uri umuhungu. None nyine nshatse kuvuga icyo ngaho. Nyine ugomba kundere gutazareba n'abandi bakobwa ugasuzuka bifuza ngo shiri wanjye mbonaga yambara ngo nkabaye mba ngomba kubikora byose. Se ko bikubwira ko ndabona ugiye no kurira ubabajwe n'iki? Ndadenze. Warenzwe n'iki? Ahubwo nabonetse ari kubyumva neza. Ahubwo se ndeba neza.
Nimba bina ryoha mba bibiha simbizi gusa mba mbona bibi.
Nudi nayo naravuze yuko tuzabana none ngenza akano tuzabana ako nundi myaka 3 tumaranye narakunye ndakwizera cyane ndanagukunda ni we muntu nkunda nirashaka ubuzima bwanjye nyine mushyize mu biganza byawe nyine ubwo nimba bishaka ubikora nimba utanabishaka nyine mubyihorera ariko nashaka ko tubikora mu buko bimera That's my baby!